Murakoze cyane, amazina ni Ange Imanishimwe, akaba ari umuyobozi ushinzwe ibikorwa BIOCOR. BIOCOR akaba ari umuryango utari uwa Leta ubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima, ariko tukabihuza n'iterambere ry'abaturage. Uyu munsi nk'umufatanyabikorwa w'Akarere ka Nyaruguru, mwagize umwanya wo kugaragaza ibyo mukora, ni igikorwa giteye gute, mwabyakiriyemo? Murakoze cyane. Mu busanzwe Akarere ka Nyaruguru kagira gahunda yo kugira icyumweru cy'umufatanyabikorwa ndetse n'umujyanama, kandi akarere kagatumira abafatanyabikorwa batandukanye mu ngeri nyinshi bagenda bagira uruhare mu iterambere ry'akarere. Rero BIOCOR ni umwe mu bafatanyabikorwa b'Akarere ka Nyaruguru, abafatanyabikorwa bagira uruhare cyane cyane mu kugira ngo tubungabunge ubuzima bw'abaturage ndetse n'ubuzima bw'ibinyabuzima biba mu ishyamba rya Nyungwe. Rero uyu murenge turimo ni uwa Muganza, ariko hari n'indi mirenge yahuriye ahangaha. Kuko BIOCOR ifite imishinga ikorera hirya no hino mu turere dukikije Nyungwe n'Akarere ka Nyaruguru karimo. Rero niyo mpamvu twaje ahangaha kugira ngo mu by'ukuri dukomeze tuganire n'abaturage, dushimangire imihigo. Ariko rero nijoro navuga ni uko uyu wari umunsi mpuzamahanga wo kwizihiza urusobe rw'ibinyabuzima. Nabyo rero wabaye umwanya mwiza kugira ngo BIOCOR ibisobanurire abaturage, ibisobanurire abayobozi, ndetse nanone hanabeho na gahunda yo kugira ngo tubereke ko kubungabunga ibinyabuzima ari inshingano za buri wese. Twanahembye rero n'abandi bantu bagiye bagira uruhare cyane cyane mu kubungabunga ibinyabuzima, harimo abagore bajyaga bajya gushaka imiti n'ibyatsi muri Nyungwe, ndetse harimo n'abandi bantu bahoze ari abahigi bajyaga bajyanamo imitego. Rero ni ubutumwa bwiza bwatanzwe kuri uwo munsi mpuzamahanga, ndetse no kuri uwo munsi mwiza w'umufatanyabikorwa ndetse n'umujyanama mu Karere ka Nyaruguru. Musaba iki abaturage baturiye iri shyamba rya Nyungwe kugira ngo rirusheho kubungabungwa? Icyo tubasaba dukore no kubabwira ni uko Nyungwe ari iyabo, kandi ari inshingano za buri wese mu kuyibungabunga no kuyirinda. Ikindi nanone ni uko hari inyungu nyinshi bakura kubyo nakita serivisi zitangwa na Nyungwe, harimo kuba dushobora kuba twabona amazi meza kandi menshi aturuka muri Nyungwe, ariko narimo yuko hari wa mwuka mwiza tubona ikirere kigahora gihehereye. Ariko nanone Nyungwe inafite umwihariko, cyane cyane hano mu Karere ka Nyaruguru hari ishyamba rinini ry'imigano rikunda kubamo inyamaswa yitwa igihinyage. Mu by'ukuri rero nazo n'izindi nyungu, binavuze ngo n'igihe cyazagira bikaba nko ko yenda Nyungwe harashyirwamo n'izindi nyamaswa, reka mvuge yenda nk'ingagi ziba mu misozi migufi, icyo twita rubura ni gorillas. Ni ukuvuga ngo Nyaruguru mbona ari ahantu heza ho kugira ngo izo ngagi zibe zahaba. Icyo ni icya mbere. Ikindi ariko nanone turavuga aha ngaha ni uko hari inyamaswa zahoze muri Nyungwe, harimo inzovu, harimo imbogo. Mu by'ukuri rero hari gahunda abantu bari kubyigaho, hari ubushakashatsi bagiye bukorwa kugira ngo zigende zigarukamo. Uko zagenda zinaza nanone tuzakomeza no gushimangira yuko mu by'ukuri amakimbirane hagati y'inyamaswa n'abantu yagabanuka. Ariko nanone turashimangira yuko ubukerarugendo bushingiye ku binyabuzima nabwo bwatezwa imbere, noneho urubyiruko ruturiye hano muri Nyaruguru, abagore ndetse n'abana bagenda bazamuka bakagenda bagira ubumenyi ku binyabuzima, ariko bakabonamo n'akazi. Rero icyo navuga cyo nk'icyo warumbajije ni uko guhuza kubungabunga Nyungwe n'iterambere ry'abaturage ni ihame dukomeyeho, kandi none ikindi impamvu tubikomeyeho ni uko tubona hari umusaruro ugenda bizana abaturage. Rero tuzakomeza kugenda tubishimangira, dukorana n'ibigo by'amashuri hano mu Karere ka Nyaruguru, ndetse tukanakorana n'abantu bakuze muri gahunda twita wirenga utambwiye, aho dufata abasaza n'abakecuru bakajya bavuga amateka Nyungwe ndetse n'urubyiruko rukababaza, kugira ngo mu by'ukuri ubwo bumenyi bukomeze busigasirwe. Ikindi nanone nk'uko namwe mwajya mubibona ni uko muri Nyaruguru hari impano nyinshi z'abaturage. Rero BIOCOR izakomeza gushyira imbaraga mu kugira ngo izo mpano zose zigenda zibyazwa umusaruro, ndetse turazihuze no kubungabunga bya binyabuzima kugira ngo tugere ku iterambere rirambye. Navuga ko umufatanyabikorwa wa mbere n'ubundi tuba dufite nubwo natwe turafatanyabikorwa b'akarere ni wa muturage. Rero icyo bidufasha ni uko hari abaturage tugira, twavuga ko ari abagenerwabikorwa dukorana, ariko nanone twagezeho tukavuga ati nanone ni abafatanyabikorwa, ariko hakaba nanone n'abandi baturage baba muri izindi gahunda. Rero habaye nka kino cy'umweru cy'umujyanama n'umufatanyabikorwa, n'abandi baturage baraza bakanareba bagenzi babo ibyo tugenda dukorana, bikanatuma ari inyigisho bavanamo, ariko nanone bishobora no gutuma nabo hari ibyo biga, ndetse nanone tukanabona ko hari n'abandi bari bakeneye gufashwa tutari twarabashe kubona, abo nabo tukaba twabashyira muri programme zacu kugira ngo tubafashe. Iki cyo nanone ikindi kitumarira ni uko nanone kiduhuza n'abayobozi mu nzego z'ibanze. Abayobozi, abajyanama hajya bafite inshingano za buri munsi, ariko kino cy'umweru cy'umufatanyabikorwa n'umujyanama bituma wa mufatanyabikorwa yicara n'umuyobozi, akicara n'umujyanama, akanicara na wa muturage, noneho tugashimangira tukanareba naho imihigo igeze. Ikindi nanone ni uko n'abaturage bashobora no kutubwira bakatubwira ati aha ngaha byari byiza, ariko nanone mwakora neza birushijeho bigenze uku nguku. Rero iki cy'umweru kiduhuza n'abaturage, kikaduza n'abayobozi, kikaduza n'abajyanama, tukungurana n'ibitekerezo kugira ngo tuzarusheho kunonosora ibyo dukora mu gihe gitaha.
Hari abaturage batubwiye ko hari bagenzi babo bakidomoka bakajya muri Nyungwe guhiga no gukuramo utuntu. Namwe nka Biokoru n'ubuhe butumwa muha muri rusange umuntu wese uturiye Nyungwe? Murakoze, ibyo bintu turabizi kubera ko tugira abantu dufatanya b'abaturage abatwita abaniko bagenda baduha amakuru. Nk'uko bivuze rero, hari bake bakijya muri Nyungwe bajya guhiga, hari n'abakijya gutemamo ibyatsi. Ariko icyo Biokoru ikora ni uko tugukomeza kwigisha ndetse no gukusanya amakuru ndetse no kugira inama b'abandi, tukanareba n'iki mujya kurebamo. Abo dusanze bajya kurebamo inyamaswa bashaka inyama, icyo gihe tubaha amatungo. Iyo nanone bashaka ibiti, duhita tujya mu mirima yabo tukabwateka tubaterera ibiti, cyangwa tukareba n'amashyamba bafite tukabongerera ibiti. Iyo dusanze bagiye gushakamo ubuki, icyo Biokoru ikora ni ukubabwira ati reka tubahe imizinga mukore uruvumvu, ariko uruvumvu murukorere hanze ya Nyungwe. Ikindi nanone ni uko iyo twasanze bagiye gushakamo imiti, icyo Biokoru ikora ni ukubaterera imiti aho batuye, tugatera ibyatsi bivura noneho rero kugira ngo babibone batiriwe bajya muri Nyungwe. Rero ibyo bintu twakomeje kugenda dushyiramo imbaraga. Hari n'abajyaga gusoroma isogo, nyirasogereza, izo ni imboga. Ubu Biokoru icyo ikora, ubu ngubu twagiye dutanga imirama haba ku bigo by'amashuri ariko ndetse n'abaturage, cyane cyane abo dukorana mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo bajye bagira za mboga noneho kugira ngo mu by'ukuri be gukenera kujya muri Nyungwe, ahubwo ibyo bakenaga muri Nyungwe babikore bari hanze ya Nyungwe, noneho banagira uruhare mu kugira ngo babungabunge Nyungwe.